Imana irambwira ngo chance bamuteze igiheko gikomeye kizotuma atagera ku byiwe. Bati none ndetse n'urubyaro. None genda muje bati ikimenyetso nguhaye imbere y'inzu y'igiti cyabo hari igiti cy'umwumbati. Sinari nzi iyo baba. Bati kandi cya kabiri. Ikindi kimenyetso cya kabiri mu musego wabo bazabisegura. Harimo uburozi babateze ngo ntibakabyare. Z'abantu baduhamagara ku matelefoni kandi tweretswe by'ukuri. Ndibuka turi muri Four Square umunsi wari uwa gatatu mu gitaramo, haba igitaramo cya gatatu, twari dutaramye tunezerewe cyane. Imana irampishurira ngo impishurire, irambwira ngo imbivugire mu materaniro. Ndahaguruka ndabivuga, nari mvuze mwene data wari waragize ikibazo babura umwana, nyuma yo kubura umwana baza gufata kugira igihe batarabona undi mwana. Arazwi, abantu benshi baramuzi, ni n'umuhanzi ukomeye na madame wiwe ni Bene na Chance, abarizwa nyine hariya muri abarizwa hariya muri Four Square. Noneho ndahaguruka ndabivuga, Imana irambwira ngo Chance bamuteze igiheko gikomeye kizotuma atagera ku byiwe. Bati none ndetse n'urubyaro. None genda muje bati ikimenyetso nguhaye imbere y'inzu y'igiti cyabo hari igiti cy'umwumbati. Sinari nzi iyo baba. Sinari nzi iyo batuye. Agaza mbona gusaba kadufasha mu ndirimbo, ariko sinari nzi aho batuye. Bati kandi cya kabiri, ikindi kimenyetso cya kabiri mu musego wabo bazabisegura, harimo uburozi babateze ngo ntibakabyare. Ntimwari muziranye? Warababona? Nari muzi gusa bisanzwe Chance w'umuririmbyi na Bene w'umuririmbyi, ndetse ngira ngo ubone umupastori. Hanyuma rero ngo buce na pastori Munyamahoro twari kumwe hano, uyu tubana hano niwe twajanye tugerana kwa Chance ngo dushike dusanga cya giti cy'umwumbati kirahari imbere y'inzu. Hanyuma tubazana umusego, nasanze ari kumwe n'abandi bashyitsi bavandimwe babo, bazana wa musego turawukeba dukuramo bwa borose. Imana yo mu ijuru ihimbazwe kuko nyine Chance akikwiye umwana. Amana, amana, turabishima. Imana yahaye Beni na Chance umwana, ni igitangaza byaramfashije cyane. Icyo nari nkubwiye rero, uwo munsi mbivuga Imana ibinereka, uretse abo muri Afrika nabo muri Amerika na Canada na Australia baza bampamagara ngo uko sinshinyaguye. Ni jewe se wivugishije, ni Imana ibimbwiye. Kandi bakavuga ko washinyaguye, bakavuga bati se wowe kiwona bibabwirira bonyine ku ruhande byibura, kugira ngo ati nyabona muhasha muza bari batarabyara, bari batarabyara, bari batarabyara, bati nyabona bati umuntu kana twite. Imana yavuze ngo kira gihe ko nikivaho azobyara. N'abashuti zatuvugana nabo mfite amapisha y'umwana hariya na nabo bari kumwe n'ababyeyi biwe. Dufite ibibazo bigoye cyane. Sinzi uko mbyita, ndabyita gute nyine, ariko reka mbivuge uko mbitekereje. By'abantu barogeye mu ikanisa, by'abantu biyitirira izina ry'Imana ariko atari byo. Maneza, tukiri aho ufite ibintu byinshi, numva twakora ikiganiro igitaramo kigakomeza, ariko nari nkubajije ikintu warukozeho kijanye n'abapasiteri. Mu busanzwe dukunze kumva amakimbirane hagati y'abayumbe n'abapasiteri, tukumva bavuga ngo mu gihe abapasiteri batemera ikiyumbe mu makanisa yabo, cyane cyane bene aba babaye mu masepake mu badepere, ntibemere abayumbe, abo bandi cyane bakitwa abarozi kandi biswe n'abayumbe. Birashoboka ko dufite abapasiteri bayoboye amatorero baroga cyane mu muzamwerekwa, ndetse mukabona n'ibyo bihuru byabo baza bitwaza. Icyo kintu kiragoye cyane kugisubiza. Ni ikintu kigoye cyane cyangwa icyo kimwe nuko batobaho. Ariko kandi n'abaryo bavuga ngo wenda ntibemera abayumbe,
nico warukozeho ngo bamwe basepeza bakera kurya nabo barabagiraga bagira abayumbe bagira bazabasenga bakere kwimanika bashurira ibintu bikomeye cyane inzantekereza ko iyo umuntu ahagaze ku kintu akavuga ngo runaka numuruze we ndi mana itakimweretse kurya abari nko muntu agenkeye niko nobyita none se umuntu uyo kwitunda umurozi yo kwitunda umubeshi ku rugero kandi atari we imana itabimuhishuriye kandi ikintu na kimwe yamugaragarije yamukoreye ni ibintu biba bigoye cyane ariko baruzi bo abarozi abarozi babaho benshi baba pasteur kadukomeze okay kila mtu atachukua mzigo wake niba bahari barigize ariko binateye isoni ni igitangazo kuba wayobora abantu kandi umunzirije mu ijuri unaroga ni ikibazo gikomeye kuba pasteur babaruzi barimo adukurikira namwe muzikosora maneza rero turakomeje twaganiriye ibintu byinshi bijanye n'imbano zawe ngira ngo twarimo tuvuga ibitangaza imana yagiye gukoresha avuze ku bitangaza ari bimwe kandi ari byinshi ntidushaka wenda gusiga bimwe mu byo wateguye watubwiye ibyo imana yakoze Gabo no muri kiriya gihugu kindi sinibuka no mu Rwanda mu muryango wa Beni ni iki kindi kimwe wenda kugira ngo tubone kuja ku bindi ntambwe abanyamakuru ibintu byanyu ntibazorushe yeah hari kindi kintu ushaka kubwira ko waruvuze ngo mvuge kimwe ticyantangaje ukundi kurusha ibindi byose bibaho ariko cyankozeho kabisa umuntu yarampamagaye ejo bundi kuri telefone isanzwe arampamagara kuri gikije kuba ku muntu nanga kumwitaba ngo nange kumwitaba ahamagara ubwa kabiri ubwa gatatu ubwa kane abana nari mvumba mu wanje abana barampamagara ngo muri saro harabashitse ni nabaturanye bano gapapa yaragaze mu rugo inshuti yaje umuvuga gutumwa gapapa urahiye noneho mfita nifata ya telefone nditaba mbwira wa muntu ari ukora kugira ngo mwikure yewe ihangane gato ngize abashitsi mu rugo hari naho nakivuze wihangane ngize abashitsi mu rugo none turavugana mukanya ngo ye nimpu byibura ngo umuntu utumwe ndamwihorera umutima wari wananiye mfata telefone ndayirambika iruhande rwo gitanda mu cumba ndasohoka ariko sinamukupa ndasohoka sangaga papa muri saro na madame n'abana hari ahantu nari mvuye nyuma yabwo ntiharenze umuntu utumwe nimba ari mwishino ariko nabwo ntiwageze kubera sinari nakubise telefone madame yinjira mu cumba ngo ashike mu cumba asanga telefone kirasha igitangaza kiragwira aza yiruka telefone kirakumuriro telefone mfite n'amafoto yayo hano yiyahiye no yabereka mukayabona nirukangira gukuramo simu kadi dukubita hasi turapfundura bateri ngo yimpiyo telefone hano ndizera ko ayo mapica arimwo nibiza kuba ngombwa murayabona ndatangara kwera umunsi irasha ngo dusenge imana iravuga ngo uwo muntu yarakeneye ngo amatwi ngo aturike ngo sinkaza mbona uburyo bwo kuja gutabara ngo izantabara abantu cyane ubwo rero uwo nawe muramenyeho mu mushira kuwo muntu ubukeneye ngo telefone turikane sinzi ko ya ngiyi oh god ngiyi yarahire bastingira turika ndatekereza ko hano abantu bashaka kuyibona niko gutangara sinzi ko yagaragara yinindi noneho indani hagaragara ko yahiye maneza ndagira ngo mbaze
abarozi bafite ubuhe bubasha bwo kuba umuntu yicaye ni technology ni imbaraga twavuga ziva hezo kugira ngo baboneze imbaraga zo kuba bakora ikintu umuntu ari in distance akaba yakora ikintu ngiki telefone igasha igaturika nibindi tugenda tubona abarozi bakora izo mbaraga bazikura bazitegwa ni imbaraga z'abarozi ziva mu bugome bwabo niko no byita jewe nigeze gufata umwe ukena mu rugo umurozi ndamufata gukye yari umugabo cyangwa umugore yari umudamu ariko ubanza abagore ari bo barozi benshi kurusha abagabo abadamu bararengana ubu burozi bwateye imbere cyane nabe nabantu batoya bara muri iki gihe basigaye baruka batoya abasore abakobwa abasore abakobwa damu batabagabo bato abagabo tungana nabandi baturuta benshi ubu ngubu bararoga cha ufite impano nziza abantu yo bakwiyambaje urabafasha baba bari hano nabari nahandi ndagira ngo nkubaze nabari mu badukurikira wenda bumvireho iyo umuntu abaye afite ikibazo ndatekereza ko ntibisanzwe kuja kuri media nkuko kwitangaza makuru ngo uvuge ibisana mbese bisa nibi usanzwe ukora in case mu batumirwa barimo dukurikira n'abazareba ikiganiro hagize utekereza wenda kuba yakwiyambaza birasaba iki kugira ngo akubone kugira ngo ngo mboneke cyangwa umufashe ndatekereza ko hari bisaba ko mugera ahari ikibazo nibyo wakemurira hano kuko Imana iba hose ukaba wasenga bigakemuka cyangwa Imana ikagira icyo bikubwiye ubisaba iki kugira ngo akwiyambaze ntana kimwe bisaba kwere tacu baratwiyambaza kenshi abantu iyo bari kure muri ico gihe tubasha kubana tubafashiriza harya turi ariko abo turi kumwe hafi hazaho ubwo biba ngombwa tukabageraho tukabafasha n'ibaro gusenga tugasenga cyane cyane ko ari naco dukora tukabasanga cyangwa bo baduhamagara ngo baraje na mahoro bakaza nta kintu na kimwe bisaba impano y'Imana se wayihayirewe ubuntu umugani wa Bibiliya ntacu bisaba wavuze ko Imana ishobora byose kandi uhereye ku buhamya bwawe by'ukuri biragaragara ko ntacu Imana itakora hari abantu bafite ibibazo bikomeye wenda bumva ko birenze byananiranye bitoba bigishobotse birashoboka ko ikibazo cyose umuntu afite akwiyambaje kugira ngo umufashe mu gusenga bishoboka ko akimufasha rwose pe twamufashe gusenga gusa hari igihe abantu baratandukanye hari igihe abantu baduhamagara tukabasengera wenda kuko tutavuga ibyacu tuvuga iby'Imana noneho yaguhamagara ngo senga Imana yavuze gute kandi sinovuga ngo Imana yavuze itovuze ya tibibaho kabi Imana ikamvugisha Imana ivugisha zambwira tewe Imana yavuze iki kimwe kabiri gatatu ariko Imana itavuze zambwira tewe wizera Imana twasenze kandi na mahoro ikibazo kizoshira bagasa nkaho batanyuzwe uretse ko muri iki gihe nanone kandi tukiri kuri ico kintu ndagira ngo izo ni imbogamizi ibuhura nazo ni imbogamizi noneho ugasanga watanze umwanya wafashije umuntu ariko ntahayumva kwa kuwa mfashije kandi wakoze uko warushoboye kose wasenze w'ingenzi Imana Imana iricecekeye ukambwira ati twasenze wizera Imana irabikora ugasanga ni nkaho atanyuzwe cyo naringiye gukurikizaho kindi biriho hari aho nageze kubivuga ubushize abantu baragoye cyane bamwe basigaye biyitirira abandi sinzi kubitahuye ndabitahuye mbese umuntu akaba yakwita maneza akavuga ko hano uratuye Nairobi umuntu umwe yigeze umuntu umwe yigeze kuniyitirira aravuga ngo nango yasenze kandi avuga ko twasenze twari kumwe maneza yeretswe gutya maneza ko yeretswe iki icya kabiri icya gatatu niki ngo buce noneho baramubwira ati duhiga maneza kuri telefone tuvugane ti yatanga telefone sinzi uko yababwiye ngo buce mbona abantu baje kumva se ko twagufashije kandi tukanakwiyambaza ukemera niko tutabashe gutanga message neza bingo hejuru
birababaje kandi nubwo narinsetse bingwa hejuru jewe naragenje kubaza uwo muntu ko nyine ngenda mbabaye byagezaho umuntu ungana kawe witirira ngo neretswe teretswe gute yashubije yarashubije ngo se nijije nyuno zawerekwa tuyoye ubo wavuzega wewe weretswe cyangwa abandi mwari kumwe beretswe nyine ni nka kurya kubura uko umuntu agira ariko dufite izo mbogamizi cyane z'icyo kintu cy'abantu biyitirira ngo barahanura cy'abantu biyitirira abandi n'abandi bumva basa n'abatanyuzwe kandi mwasenze cyane ni ikibazo ariko abantu bizera Imana irahari bizera Imana mane turimo turasoza impano n'ubukristo araho bihuriye impano n'ubukristo ni ibintu bibiri ndagira ngo niko mbitekereza kuko impano hazaba zigira bakomeza gusenga zigakomeza kabandi bazabarota yarota kuko twinjiye muntu yikahasi gukya kera kaba areretswe gusanga ni impano ariko ubukristo ni kindi cy'umwihariko bakunze madukurikira.